turabasuhuje mwese muri kumwe na Dr. Phone Seti. Iyi telefone y'umukiriya tablet ntabwo itacinga mu kirahuri. Reka tuyikore. Reba video kugeza irangiye ntugire intambwe n'imwe utaruka. Iyi touching icing yahangaha ubanza ikore disconnected urabanza ikureho. Aho ngaho disconnect nangwa se bitandukanye. Ushobora gukoresha hot gun cyangwa se separator. Tugiye kuvanaho iyi sensor. Ndi gukoresha gun, hot air gun. Ubikore witonze kugira ngo utagira ibyo wangiza cyane cyane kirahuri cy'imbere. Ntugakoreshe urwembe cyangwa ikindi kintu cy'icyuma keretse plastike gusa barizo ugikoresha. Hari na bwa open na bwa bigenewe. Ntugakoreshe imbaraga cyangwa se gufosinga. Ujye wibuka kubanza gutandukanya ahangaha kugira ngo utaza guca izi fibers. Abonye aho disconnect. Ukangize ikirahuri cyangwa se ziriya nzira zacyo.
disconnected hatandukanye. So tugiye gutandukanya iki kirahuri na sensor. Do it careful, wikore witonze. Ariko kuri telefone zimwe na zimwe ntabwo bizaba ngombwa kuko zo birashoboka ko wakuraho sensa yonyine udakuyemo kiriya kirahuri cy'imbere, ariko bizagusaba kwitonda cyane kugira ngo utaza gusanga hari ziriya nzira zimwe wagiye wangiriza. Atunganye neza ukureho ibi byagamuzi byose bifasheho ngibi. Isuku irakenewe kuri iki kirahuri kugira ngo utacyangiza. Ushobora kubasura Fort Potro mu mujyi Gisenyi. Iyi ni sensor ifite touching ice nshyashya.
banza ukureho ubuvera cyangwa se aya mashashi ariho. So making a sure ngo gafitinzeho neza gakwiyeho neza. Ntubukureho ubu bubansi, tegereza byibura amasaha abiri. Aka gashobora kuba kanze kubera kamenetse cyangwa se kagaterwa na ice touching ice itari gukora neza. So tugiye gukonektinga aka ngaka, tubanze dusuzume niba iriya senso dushyizeho iri gukora neza. So iri gutacinga neza nta kibazo.
gerageza uhe inama umukiriya kudakoraho aya mabandi cyangwa se ubugozi mbere y'amasaha 24. Nuvuga ngo ajye arindira byibura amasaha 24 abone kubukuraho nubwo yaba yayicyuye iwe mu rugo nta kibazo. Make sure you subscribe to this channel. Kanda kuri subscribe, share, like na comment. Thank you for watching. Bye bye.